batamuzi bagatura byeri zana agahinda
gitero kiryoshye. Sinzi hari ukuntu abantu turirimba indirimbo ariko turi mu kigaje. Amen. Ujye uyuza neza uyumve. Nabonye umukunzi mwiza kera. Haleluya. Imana ishimwe. Dusoreze ku gitero kivuga ngo ntabza bivuge ngo nta mugabo, nta bukire, nta bukene, nta myambaro. Haleluya. None izadutandukanya n'uyu mwami. Imana ishimwe. Haleluya. Mafaranga ntamugukure. Haleluya. Amamodoka ntakujyane. Baravuze ngo ntabza none. We nta nibizaza bizantandukanya nawe. Haleluya. Umugabo washatse aragenda ariko Yesu ntajagenda. Haleluya. Imana ishimwe. Arapfa akibagirana ariko Yesu ntajya yibagirana. Ntabza none nta nibizaza. Haleluya. Imana ishimwe. Mana we yo bibaye byinshi. Imana ishimwe. Uriya mama umaze guhemura kebiri zanagahinda tugature Yesu, abatamuzi bagatura byeri. Zanagahinda tugature Yesu, abatamuzi bagatura byeri. ariko aho yamushe. Haleluya. Zamura Yesu ibiganza ni mugihari. Haleluya. Ukuvuga ngo kamwibutsa kanuma ikuzimu nta cyubahiro kibaye. Haleluya. Ujya guhima
nazamuye akaboko mbabona uyisuzuguye nibutse ko yantoraguye mu kabari. Haleluya. Ndaranywa akabyeri nkavuga nti nta kindi cya njyewe napfakaye mfite imyaka mike 25. Haleluya. Ndavuga nti Imana ndayiretse nari umuhanuzi rwose ndi umuntu ukomeye mu rusengero. Haleluya. Ariko nabanye w'Imana nari n'urutse umusozi wa Kanyanga 2014 ngira Imana ngo w'Imana uri ingome ntabwo uri mwiza kushije ntarwaje singaraguye. Haleluya. Ariko ndagira ngo ubwire ngo Yesu aho yankuye naho hibuke nawe harahari. Iyo utaba mu kabara ariko harahari. Nta muntu ubura akahondesho. Umuntu wese agira ifiti Satani ahondesha akajya atiyura n'igitiyo akajya gucukura mu mutima. Ati ntabwo azarunyubakana waba ntibubaka habuka mutura. Nakubwiraga ngo ujya wibuka aho Imana yagutoraguye. Ntabwo twese twavukiye mu mazi tujijima. Bari abakatolike bavuga ngo dawe uri mu ijuru tukaryama. Haleluya. Ariko ujya wibuka Yesu w'i Nazareti kugira ngo nguhaye icyubahiro. Nibutse iminsi ya kera akiri icyubahiro. Nibutse ko twavutse n'abapfuye nguhaye icyubahiro. Nibutse baratwimanye. Haleluya. Jya wibuka imirimo y'Imana. Dawidi ngo yayibutse ari mu ishyamba aravuga ngo Uwiteka we uramburiye amaboko uko wangize umwami bitari gushoboka. Jewe ntarize n'amaceya. Haleluya. Iyi Imana ihamagara bitandukanye. Yari kujya kwa Yesayi gatoragura y'umuhungu wize cyane muremure mwiza ariko yitamo Dawidi. Haleluya. Banibutse iminsi ya kera. Niyo mpamvu nkunda kuririmba ngo izikurinda. Mana izikurinda irarera. Haleluya. Ndi umugabo wo guhamya Yesu. Yesu w'i Nazareti uwo twahuye bikomeye. Nageze ku biro 48 nahoze mfite urugo nari mpimaga 96 ndamanuka ngera kuri 48. Umuntu ufite ibyo biro nahaguruke. Urabifite haguruka. Haleluya. Nari ngeze ku rwego rw'ibibi. Amen. Amen. Ariko Yesu ahageze ntago yigeze abisiguka bisanze. Yavuze ngo nguteyeho inyama araguhisha abarozi bakibaza ngo byagenze bite. Yavuze ngo ndakurinze arakurinda ababisha ntibakunyuze n'ijisho. Haleluya. Yavuze ngo ndaguhekeye araguhekera abana bakiga abandi bari kubirukana. Mana ishimwe. Haleluya. Mana ihimbaza. Njyewe nahuye na Yesu turavugana vizavi harangira ati wahoze unkorera uri umukiranutsi niki cyatumye unkunga. Ndabibwira nti sinshobora kugukorera waranyambuye umugabo. Haleluya. Haleluya. Ariko nasanze rata ntawuburana na data. Haleluya. Mera Yesu cyubahiro. Umugabo afite 31 mfite 25 mpetse nshoreye. Nawe mfite uduhinja tube kamwe kari gafite imyaka 3 akandi kari gafite 4. Haleluya. Ariko Mana mera Yesu cyubahiro. Irambwira ngo kugereye mu bana mbahaye ubwenge. Umwana wanjye azakora icya leta muri ejo bundi mu kwa 6. Amen. Kuva mu mwaka wa mbere ntarabuba kabiri. Ako ntago wampera Yesu cyubahiro nimba nashaka. Nukuvuga ngo iby'urugo bishobora kwangirika guhera mu amahirwe mu bawabyaye. Haleluya. Amen. Irambwira ngo ndabumuhaye kuva mu mwaka wa mbere abo wa mbere kugeza mu mwaka wa 6. Iramundindira nanjye ndayishima. Haleluya. Dushime Imana wiruka n'imirimo y'ibyo yakoze. Hari ukuntu twirengagiza ngo Imana yaratinze mu masezerano ariko ntago yatinze mama. Haleluya. Ntago Imana igitinda. Ahubwo icukunyuza mu ruganda ngo uzakomeje ukomeze n'abandi n'abatendebutse ubazane wabwire ngo nimuhumure kwa Yesu dufite ubutwara. Amen.
dufite n'ubushobozi. Haleluya. Uyu mugabo dufite ubutware. Abarozi bari kuroga uratinya umurozi umwe ukarara umwimutse ngo aranyishe usanze barindwi. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo wowe wari ufite icyemezo cyo guhunga umurozi, hagarara hamwe. Umurozi. Haleluya. Eliya ngo yazamukanye n'abarozi 860 ari kumwe n'abarozi. Ufite amavuta meza atahunga abarozi uri umurokore. Haleluya. Yewe nasamye reka nimuke hano n'ubundi bambwiye ko haba abarozi. Mana ishimwe. Haleluya. Amen. Izikurindiye Imana. Muririmbye nanirimbira izikurinda numva ashaka kumutambira. Izikurinda Mana we. Izikurinda Mana we. Izikurinda. Amen. Imana izikurinda. Irindira mu mpfu nyinshi. Amen. Hari iryinyo navuyemo se. Hari ijisho navuyemo. Wagiye hanze se bakakwicira. Iyo n'ubugingo washaka gukabura. Haleluya. Petero yabajije Yesu amagambo akomeye. Aramubwira ngo ko twasize ibyacu n'abacu uzaduhembeke. Haleluya. Amen. Ugira intego usengera. Wibutse Imana ngo nasize. Narekuye ubusambanyi. Narekuye ubujura. Haleluya. Amen. Uyibwire ngo narekuye ibidafite umumaro. Bagabo b'ibigoryi narabarekuye. Bagore b'ibigoryi narabarekuye. Ubwire Yesu ngo narabisize ibingibi. Uzampembeke. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Nimba ukeneye guhembwa n'Imana, banza ukora icyo Imana ishaka. Hanyuma iguhembe. Kasome ijambo. Amen. Amen. Muko haguruka wongera cyane. Haguruka nkubwire icyo Imana ivuganye nawe. Irakomeza rati kabana nawe. Yesu ashimwe. Amen. Irahari zindi mbaraga. Ariko natwe imbaraga n'akazi muri nabo. Haleluya. Dawidi ajya guhangana na Goliyati. Ntabwo yigeze akangwa ngo nukora akagabo kagize uti. Nta nubwo arukora akagabo kagu. Si uko abonye ikigabo kinini. Aravuga ngo turahangana. Ndareba Imana ukorera niyo nkorera. Haleluya. Ariko kamanzi we Imana wayumvira. Ngo ndahangana nawe. Njyewe ndahangana na Goliyati. Imana yaguhaye imbaraga zihangana n'abasimu. Yaguhaye izihangana n'abarozi. Yaguhaye izihangana n'abadayimoni. Haleluya. Hera Yesu cyubahiro. Ko muzi agaciro k'amavuta. Uravuga ngo ndabinse. Haleluya. Umpanure bigira ute. Zihute. Ariko zikari byo we. Ababyumvise haleluya. Hera Yesu cyubahiro. Ukuri kw'Imana. Haleluya. Amen. Hano habara n'ukuri kwiyera. Hari ikirere gikomeye. Ariko hari abahanuzi bagize uti. Bafite iki? Imbaraga zigira uti. Haleluya. Atazifite mwajya mwica muri iterano mugasinzira, ariko uyu munsi nabonye n'abasinzira. Ubundi sinjya mbwiriza abantu basinzira. Yaguhagurutsa kugira ngo ndaramukina urume rwantonze, hanyuma ndi gushaka aya mavuta. Warangiza wowe waraye mu nzu. Haleluya. Ukaza ukanayagoneramo di. Haleluya. Ukajya yafininiramo. Aravuna pe. Amen. Iyo ntaza kuyashaka ntago mba ndi uwo ndiwe uyu munsi, ariko kubera ko nakuri
nakurikiye Yesu avuga ngo agacupa ndakaretse nemeye ko icyakukimara mama. Haleluya. Ndashaka kuvuga abantu Yesu yamaze icyaka. Haleluya. Mwese yarakibamaze. Yarakibamaze. Haleluya. Muri cyubahiro. Mubwira ngo nibutse ko bakimaze. Ayiwe. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Iyo mpamvu agahinda tugaturane. Abatamuzi bakajyana he? Ukabari bagasinda. Baba bafite amamodoka bakayasindira. Baba bafite amazu bakayasinda nta bwenge. Abantu bo mu kabari ntabwo bakira. Haleluya. Ariko abantu bo mu nzu y'Imana batura Yesu agahinda. Bakamubwira ngo mana we uyu munsi ko byangiye hano niko metere ese ntibizemera. Haleluya. Oh mbese ko byanze mana ngewe ntabwo bizakunda. Amen. Haleluya. Babona budahari cyawatashye. Amen. Mbe ntuza we mbese hano ko byanze ngewe ntibizakunda. Bizakunda mu izina rya Yesu. Ibyo wibaza byose Yesu arabizi. Niko Imana ivuze. Data wa twese mwiza arambye ngo yakurinze ibisazi.